niba kudasaza ari guswebwa mu kibuno niba kudasaza ari kugurisha soul yawe nzagume ndi umusaza tu waguswe mu kibuno ngewe ndi pure uri kumora ngewe ndi kuri CDJ maniga urumva bro witugira nubwo ufite ubwoba bwo kwireba muri miroire maniga ufite ubwoba bwo kwireba muri miroire ngo umenye uwo uri we urambwira iki mwana uri kuririmba tete ukaririmba Diane ukaririmba Mignone maze imyaka vena ibyo bintu uhereza abanyarwanda all the time ahubwo abantu baranihangana ntabwo abantu bajya banarambirwa biri wowe uri umuraperi wa danje fanbase arakwemera bya danje uri guhenga ingana round n'umuperezida w'abapede mu rwanda fuck are you man n'ikibazo I can't even hang with you maniga ntabwo nanagusuhuza ntabwo nanagusuza gutya mu ntoki ni gutya urikumva man turi mu isi y'ama demonic world man kanono ama demonic ageze hano atagomba kwishira agomba kwigaragaza agomba kwigaragaza agaca muri bano bana bashya tatari kandi ari bo nyine bagomba kubikora nyine batarabasha kwisobanukirwa bataramenya batarabasha kumenya what's going on Yes, reka nangiye mbasonze mbifuriza gukomeza kubwa neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbifuriza gukomeza kubwa neza ndetse no kugira inangiriro nziza z'ukwezi kwa Gicurasi twatangiye izuba ryo ndabona ryakaze izuba ryo risigaye ngo ryarabaye akasa mutwe reka nsuhuze abantu bari mu Rwanda nsuhuze abantu bari mu nyengero zigize umujyi wa Kigali nsuhuze abantu bari hanze y'u Rwanda tutibagiwe n'abantu bari muri diaspora kugira ngo nabo tujye tubabwira ko tubakunda kandi dukunda n'inama tujye cyangwa se dukunda ku manteri zitandukanye batugeza ushobora kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu zitandukanye aho wajya nko kuri Instagram twitwa Maisha Entertainment 250 ukadufollowinga kugira ngo tujye tubana uyu munsi turi kumwe n'umuraperi bamwita Glory the Majesty yo wara muri Jason bimeze gute manega rago jya biduka bene bimeze gute sawe so bimeze gute boro bake baharya bakita kirembo sha kirembo mwana mba ndi muri za suna wallahi yeah man amakuruze shande alhamdulillah man ndashima Allah manega none uzi ikintu wawe ngiye none ngukundira mudakuntu ubutuje sha twize gusaragurika twize gupoa mwana uzikuntu tuba twarasaze kera bya tari sigati dupoesha bya tari mbona ari nko gukura tu kuba nangira ibi byanjye wenda nasazemo tu mitamo kwipowera tu kubera sometimes gukontrola tuje abari fresh cyane tu iri gusara abantu bose basaze nawe wasaze ntago bari fresh yego yeah man mu minsi yashize nagize igitekerezo ndavuga ati nshaka gukora ikitwa comeback ari kugira ngo nge sura aba bahanzi bazi byinshi babitse amateka menshi babitse nibikomere byinshi wenda by'umuziki cyane cyane ko abantu benshi bari bazi neza ko muri abantu bagirisha zaho no byadanje mukwajyaga mvuga n'amagambo nakakaye yemen ariko bitanye uvuga neza ati twize none na discipline none uyu munsi nta ushobora gusanga dusaragurika byatari kandi uri mu buhanzi nzi neza ko bamaze igihe kirenga hafi n'imyaka 10 yemen ukora music uri lokura utuje yemen unsha kugira ngo utangire nda nkaka intro kawe Glory ni muntu ki Glory watangiye music ryari kugira ngo abantu nkibura wenda bongere bagaruke wenda bavuga ati Glory yera yagiye none uko turi nabona ko no kuri ibiganiro byinshi sugo nabikubwira gute busugo nabikubwira mu mirongo ndagaske undacari oji kubumara ndi nka Scorpio fite version yubi vanze na manari yo maze imyaka muri game ndi nka Danazo kandi game ijya nyikina sog PS4 fite bars iri big inchu by MC na heze kera kuri throne before I even see ese no ubone impamvu nitwa Majesty the true definition y'umukenji ukumva manega
njye ukuntu njye mba mfata muzike njye muzike mani njye nyifata nka marathon urukumva ari abantu benshi twagiye dutangirana umuziki aka kanya utamenya n'ahantu bari urukumva mani benshi cyane afunzwe abandi benshi cyane benshi cyane ariko na ngombwa tuba mentioning bise njye niba natangiye gukora muzike kugiye cyabariringa abo mwana cyabaririje cyaba backed mwana back in days urukumva ariko ikintu mba mbona ari matter of time mbona ari igihe tu mbona umuntu sometimes aba akeneye experience tu yo gupyora abantu abantu benshi bajya kunda kumva icyo kibazo aho nkavuga ubundi kiragiye yonza kumenyekana nkagira nk'amarwe nkagira FM mfite 15 mfite 14 byari kumarira iki yego n'abantu bagize icyo gihe FM icyo gihe akakanya bari heza urukumva mbona ari nka matter of time man mbona ari nka matter of time time izavuga amanzi aba abantu badanje urukumva man this matter of time man Yeah. Utangiye uvuga ati nakoze igihe cy'umuziki babaririje bagihari bari aba bakti bagihari ariko abamwe muri abo bamwe baracyakora ariko nabandi bagiye bahindura kariyeri nk'ubu bakti gukora umuziki byaranze yegira mu itangazamakuru ukuvuga nyine izo boro ntago zari zabo ubundi ibintu bitari byayo mana ntago bibaramo for a long time njye as long as nyirano ku isukira ukumva glory nkiri guhumeka nkiri muzima nzaguma ndapato new lifestyle man new lifestyle sometimes ubusanga ariyo calling mana aguhereje impamvu abantu bajya muri bino biboro bagataho bivamo ubwo ntago bari ibyabo tu njye niyo call yanjye mba mbona ariyo mission mana nshira hano kurapa tu niyo mission yanjye tu urukumva kandi still mbaho nta n'ikindi kintu nkora pete wanjye meze fresh urumva mana n'ikindi kintu nkora ni hasi yanjye ya music tu mfite ubundi buryo bwanjye mba ndi kubaho tundi ndi gukora career yanjye tu urukumva ntegereje time yanjye kugira ibintu byanjye bicemo tu you know yeah ase glory ko mu gihe cyashize habaga amashuranwa wenda y'ama competition wenda music atandukanye nk'uko hariho zagumaguma nk'uko hariho za sarax ziriya zari ziriho ariko batanga n'ama awards kandi icyo gihe nawe wari uriho nk'iyo wagiye gukona ukabona muri zo awards nawe ubwawe nugaragaramo kabyitwa gukora umuziki wabonaga biterwa n'iki ni shazamani ni politiki urukumva mwana ya music yeah mu muziki rega nabwo abamo politiki abantu benshi bawazi ko ngo politiki ari government or shit muri muziki abamo politiki mwana ari iboro byinshi mba numva nshaka no kuvuga ariko nkagira n'ubwo kubivuga kubera ntabwo byangwa neza tu ariko hari ibintu byinshi maze kwitegereza muri iyi game biri phone bya atari abantu benshi batari kuvugaho kandi biri real ntabwo uzi ahantu game yo mu Rwanda igeze se ko ari muri mu mikororombya se yeah ndi umumusulimani njyewe ntabwo njya mu mikororombya urikumva abo niga bose bari hano outside bari mu mikororombya bari kubamenagura you niggas don't see the bigger picture ntabwo abantu benshi bari hano outside bareba bigger picture ariko nyine ubu ufite rya shaza tuba ari ukuntu ugira ishaza ariko agira ishaza iryo shaza nyuma mani rikaza kukuviramo inyenyeri tu rikaza kurabura ibintu byinshi cyane tu so I don't regret igihe cyose nagize muri muzike downfall zose nagize ntabwo njya mbi regretinga tu byose ni amasomo tu kandi suri hano suri gukora ikintu kiganiro uzabireba tu nyuma 1 year nyuma 3 years nyuma 4 years injyo zawe uri umuntu igurenze muri hip hop yo mu Rwanda tu I just know perfect timing I just know deep down njye ndabizi mission yanjye Imana yampereje tu you know ntegereje time yanjye tu ntegereje perfect time yanjye yego yeah man ubu nujya ugera nk'igihe ukicara ukareba inzira igoye wagiye unyuramo cyangwa se uburyo wagiye uhemukirwa muri bino bintu cyane giko wenda mu minsi yashizeho habagaho n'uburyo bwo gutanga amafaranga wenda mu itangazamakuru cyangwa se mu promoters yeah man ukicara nk'umunzu ukaba warira n'ese abantu bampemukiye bose ubu ngubu kari bo twirirwana abantu bose bambaye mbere downfall abanyamakuru bose bambaniye bande bambaniye ubu ngubu nibonirirwa moto kandi mbafite n'iryo shaza muri njye ariko ntaje wabazi urikumva ukaba uri kumwe nabo eh nkabo ndi kumwe nabo tundi kubapyora ndi kubareba tu I'm just waiting for my time i talent mfite mani bari abaniga nagari bo bayimereje ni imana yimereje tu urumva aka kanya kiragiye barambandira gasero ka kanya bo bari heza kandi bo bari kugusaba ifeke Ejo naganiriye na Nick G. Kajya ikiganiro cyiza abantu banambwiye ati warakoze rwose kumutugarurira turi kuganira kuri music ambwira ati bro twanyuze muri byinshi. Yeah man. Twakomerekejwe n'abaniga benshi. Abitwaga ko nabo twazamuye nabo bagiye baduhemukira. True.
abitwaga ko twabahaye ukuboko kugira ngo nabo batujye imbere cyangwa se kugira natwe tugendane nabo bagiye badusiga atero natwe uyu munsi twaratuje nyine tumera nk'aryagi nyine usanga nyiwundi ba inkora rite ariko mwimbere ugasanga giye gizute yewe maze ari kintu kimwe maze ku understanding man ngewe I don't need nobody as long as fite umupeti wanje ndi good nta muntu igwa n'umwe nshaka kuba ndi kumwe nawe urukumva nta muntu igwa n'umwe nshaka guza nawe urukumva bro kubera maze kumenya abantu tu urumva yego phone yawe iteka ryose phone yawe sona kubera umuntu agushaka mwana nago kanya umuntu agwamagara kugira ngo umeze gute ngo bimeze gute umuntu wese agwamagara for need ni kuvuga ni need for need niba umamagaya no you want something I know you want something you don't wish good for me you just want something from me niyo si turi mu mani mu Rwanda tumeze nk'abanyamerika turi mwisi ri capitalism bro urukumva but you capitalism rero yahereye kuva kera urumva mwana nako kanya ubimenye turi mwisi ya capitalism bro nta muntu iga n'umwe wakwiyongoza adafite ikintu agushaka aho turi urukumva So that's the way it is man. Niko industry meze tu and you can't change nothing about it. Kubera njewe nagize amashaza nakoze namara pa angaye nakoze ndi gusukweza abantu baniga. Angana gute se. Ako nubungumbi looking back like for what? Ntago bumva mwana you just have to do your things low key. Nabonye you were low key ko rwa abantu babasha kukumva cyane. Tuyusa guje cyane abantu ntago bakumva mwana. Ibintu byabaniga bazano bagasara. Bimwe bavuga mu cyongereza action speaks louder than words man just like ibikorwa byawe bivugaho kugira uvuge cyane you know mbona ari cyo kiri most important to you know yeah abitwa ba bulldog mwatangira cyangwa se mwatangiye kariyeri uyu munsi biyemeje guca bugufi yeah bari kumwe n'abantu bana bitwa ngo bakizamuka ngo bafite ngo zino ngo dream cyangwa se ngo zino hip hop ngo zigezweho ngo zimise Yeah. Mwe kuki mudaca bugufi ngo mwegere bano bana cyangwa se hari ubushobozi mubonamo cyangwa mubona ko babicirize imbere. I don't know man nge nagomba numva ko nkene uwundi muniga kugira ngiye mbe ngiye turi kumva kuba ngiye igihe cyose mfatiye pe nta muniga numwe naye ndi kumwe na urukumva. Mba numva ngiye nkene gukora boro zanje turi kumva. I don't know nagomba numva ko nkene uwundi muraperi wungira ngiye urukumva. Wenda nshobora kuba mfite tepu ndi gukora nkumva ngo ukeneyeho ariko ntakubeshyera right now nta muraperi numwe nkene aka kanya. Na muraperi numwe nyene aka kanya kuba njye ubwanjye nishaza ryonye n'efite muri njye n'ibintu nshaka kuvuga byonyine ubwabyo nta nubwo ndabivuga ngo ikintu nyene kubivuga wende ndangiza kubivuga nkumva muri njye amagambo aranciranye nibwo nzatangira kubiyongoza ariko kanya na collaboration nyene wende impamvu doga bari kubikora ni kubera wenda we ari atari generation yiwe ukumva ako njye ndi hagati mu mazi bro ukumva Njyewe ntago ndi muri generation ya badogi nta nubwo ndi muri generation ya bapeti njyewe ndi hagati ndi hose urikumva so I don't need nobody yeah man ati I don't need nobody nese umusiki w'uyu munsi yeah kako uyu munsi niba hariho bano bahungu bita ba Kenikesha ati hariho bitwa ba Ish Kevin hariho abitwa ba Rugan Joe hariho abitwa ba Kivumbi nabandi benshi yeah man umusiki wabo urikumva gute wowe I don't know ndikumva biri aho ngaho tu ntago ari byiza cyane nta nubwo ari nabibi cyane tu biri hagati cyane man industry yo mu Rwanda turacyafite urugendo rwinshi rwo kugenda byatari you know dufite ahantu henshi dukwiye kugenda for kugira bino bintu bibe dope urikumva kuko most of the times izi hip hop music ziri gusohoka hano outside nago ziri kurelatinga na society turimo right now urikumva ubungubu struggle KGL turimo struggle ishaza dufite iki dufite ubundi njye ukuntu njye mfata hip hop music mba mbona ko ari ugomba ku reflecting a world uri kuba mu urukumva so mpamvu ntari gukunda ku riding n'abantu bari bo bose mfuye kubona ni kubera nawe na abanyamerika cyane kurusha ko ari abanyafrika cyane tu you know ubungubu muri cage cyangwa muri afrika dufite ibibazo byinshi byo kuba tuba twarapinga kurusha ko twarapinga mfite chain mfite imbunda ufite mili kuri bank kandi uziko nawe ufite kandi nta mili ufite kandi ntacyo ufite just uri kwigira umuntu utari we abantu benshi bari kwigira abantu batari bo byatari kugira amashe mbashe ku understanding kumenya umuntu ndi we se ndi kurapira bande ese abantu bari kumva muziki yanjye ni bande I don't know nkuko nanjye niwe ndanafashe time yanjye nkafata igihe nka bilearning nawe bazafata igihe babilearning ariko njyewe I don't blame nobody of the platforms zabo barashigikiwe cyane I don't know niyo generation yabo urikumva ariko just time will tell I just know time will tell nago nyine umuntu fera umuntu
ufera ntago amara igihe kirekire cyane tu abantu bagira hano bakamumenya tu bagatavuga uyu muntu ari kudufera nkuko abantu benshi bakera baduferaga urabaza ntago twakwirwa turi kubavuga ubu ngubu kamenya kavuga eh bano bantu baraduferaga ugatujugunya mu bikare uragenda ubireba muri iyi minsi iri kuza uragenda uriya abantu benshi baragenda barajya mu bikare abanyarwanda bari kuyoka byatare abanyarwanda bamaze kumenya gutandukanya umuntu n'utari rwego ntago umunyarwanda amufera kabiri kandi wamufeze akakumenya ntagongera kumugaruka mu maso yabirangiye true story man ukuri kwinshi muri iminsi urasohoka uragenda ubona abantu benshi barajya ibikari utigeze utekereza ko bazajya ibikari true story uruganda rw'umuziki nyarwanda rwatangiye rutarimo abanyamafaranga ariko kuri uyu munsi hagenda hagaragaramo abanyamafaranga ya true ariko nanubu bakareba impano isa nkaho uyu munsi wenda ziri gukora cyangwa se ziri gukora umuziki ugezweho bakabona ko arizo bakwiriye gushoramo amafaranga ariko bakareba aba mwe mwawutangiye kera bakabona ko nta kintu baza kubabwira cyane cyane ko ngo ntabwo munashobotse ibyo bintu bifata gute I don't know abantu benshi bari kuza bari gushora amafaranga muri industry yo mu Rwanda ntabwo nzi ko bazi bakunda music urukumva it's like this right uri kuza ufite ibiceri byawe ufite nk'ingaga y'ishumi ariko kukubwira biriya bintu birimo amafaranga uriya mupetari hari uriya mupetari mo bor ukaza ukama investingamo ibiceri byawe ariko wowe utari umumanage utari kuvuga kubera ukunda umuziki urikumva kubera gesi niba uri umumanage cyangwa uri umuntu ushaka gushyira imifungo yawe mu muhanzi nawe reba wa muhanzi koko ushoboye urikumva ariko wowe niba ufite amafaranga yawe ubwo nyine urashora mu muntu ufite iyo platform nini ukeneye ariko udashoboye I don't know sinzi ukuntu nabivuga iyo uvuze ngo abahanzi ngo bakera ntago bashobotse ntago uvuga ko ngo bafite ngo code ngo nyine ngo babibwira ko bazi ibintu kandi ngo ntacyo bazi I guess ko bari real ndakeka ko wenda ko bari real ntago nyine ari abana n'abantu babashe kwisobanukirwa n'abantu bamaze igihe kirekire muri game utabwira ngo cano utabwira cano utamubwira ngo mpereze ikibuno cyawe mbitemo mbigukorera uzi how many rappers bari hano mu Rwanda amaze kuba amageyasi niga kubera bari gucesinga cloud cyane benshi cyane mbere nakundaga kumenshoninga mu mazina y'abantu benshi cyane nkavuga I don't know man ariko usanga bidakora ntago bikora mwana ariko there's a lot of gay shit muri hip hop industry yo mu Rwanda no muri industry yo mu Rwanda abantu benshi bari kubivugaho ugakeka ko biri joke like true story rukumva so uwe niba ubona ngewe ko mfite code mu mutwe wanjye ukabona ko ngewe utambwira ngo cano si much so you have to hate me kuba ngewe ntabwo ndi muri lane yawe ngewe ndi umumuslim niga ngewe nsari gatanu ku munsi urikumva I'm with my fucking kid man ni gute ukuntu wowe uzi kumbwira cano ni gute ukuntu wowe uzi kumbwira ngo mpereza asi yawe come on man ni ikibazo gikomeye cyane uhita unyanga witunyaga ugahita unyigisha na genge ya yose ugahita ubwira uriya kiriya kiniga cyitwa Glory Majesty kigize igisilamu bana ni ukukilokinga dawuni ni ukukilokinga dawuni twe tulokinzwe dawuni mani turi mu mashene meze nk'umuntu iga umaze nk'imyaka nk'umunani afunze muri indasitiri yo mu Rwanda tu mu nshuti zawe z'akadasohoka hagaragaramo ku mwanya wa mbere umuntu witwa Pifla Pifla ni inshuti yawe Pifla umufata ute uyu munsi kwitwa ko nawe ari umuraperi mwiza ndetse umuraperi w'icyitegererezo muri music nyarwanda wowe ubona niki kimugonga cyane uyu munsi atazamuka ngo abe kuri zino platform wenda nazo zadanje nk'uko bano ba Bruce Melody nabo usanga batumbagiye bahagiye ni kubera Pifla ari real cyane kandi bira nuko ujye ufata abo baniga baririmba za shoki ngo bagereranye n'abaraperi twe tuba tumeze nk'abaniga bari condemned man twe tuba tumeze nk'abaniga bakatiwe burundu twe tumeze nk'ibivume mpamvu batugira nk'ibivume ni kuba twe turi real urumva ngende kuza ngende kukura buri buryo muri sosiyete bimeze wo kwaza uri kwica sosiyete kandi isi turimo aka kanya turi mu isi imeze nk'iri Illuminati abantu bose bari gupushinga ibintu biri satanike byatari ibibuno ubutinganyi ibiyobyabwenge inzoga urumva ubusambanyi
nonibaze wowe none kuba ari yo society urimo y'abantu bafite imbaraga bafite izo power bari gukontrolinga industry yose wo kabazamo noneho wowe uri umeze nkaho uri negative yawe ntago wabibakorana mba mbona impamvu pia atabikorana kubera ari real ameze nka byandi nandi ukubwira ntago amubwira cyano ngo ace hano numva ntago amubwira ngo jya hariya ndaguhereza veni ngo yafate kubera amaze kumenya agaciro kiwe ubundi mba mbona ikintu cya mbere umuntu aba agomba kumenya ntari nzina before kumenya agaciro kawe ukamenya agaciro ka value ya music yawe tu you know ukamenya ko ufite abantu ugamenya ko ufite abantu bakunda music yawe ugamenya ko udafite n'abantu bakunda music yawe rukumba so njye niba mfite abantu 10 niba mfite abantu 20 niba mfite abantu 100 niba mfite abantu bangaye bumva music yanjye ubwo nyine nabo bantu nyine wowe niba utan supporting niba uri against me ubwo nyine birakureba igihe turimo akakanya no kugira fan base zacu kabisa rukumba nicyo gihe kigezweho ndakeka ko nezi kubera iki kubera icyo ari kumbaza kuri pi kubera cyaguma ari one of the best rappers of all the times kandi atabona izo platforms zose akaguma ari best rapper of all the time bibaza ari kubera iyo mpamvu ni kubera ari real abantu bari real bararamba mwana abantu batari real ntabwo bamara igihe kirekire cyane urafakinga for a short period of time abantu bakamenya ko wabafakinze bagataba kujugunya huzo kandi umuntu akuburiye loyalty ntabwo yongera kukugirira trust so tugomba kuguma turi real to ourselves nubwo napfa ntabaye umuraperi wa danje nubwo napfa nabonye izo grammy nubwo napfa nabonye izo award nubwo napfa nabonye o clout abandi bantu bose babona ariko a round of the time magambo yose navugaga mu bintu byose navugaga biri real harya abantu wenda baza looking back bakavuga wow that's the guy ni gari ibintu yavugaga ya Allah uri nkuko Jay Polly byagenze so it's either ushaka kumenyekana is either ushaka amafaranga is either cyangwa ushaka gupfa ukibuko so you have to choose bivuga ngo munjyana mukora bwo no gupfa mu na byo mwamubitegereje mani rap music cyangwa akazi kuba umuraperi niko kazi gakomeye kari dangerous hano kwisi anytime wanapfa mwana niyo mpamvu ubona abantu babasaza bama OGs bipoye babaye nk'ibiragi twarayotse mwese we nabyuze kabonye ko ntacyo muruhira na blog ziriano man na blog ziriano byataru tabaye careful wabigenderamo tu like for real uza gute zirunjyana zigezwe z'uyu munsi zitwa ngo ndi ngo ni trap music ngo hari ngo zitwa ngo na Madrid zirunjyana uzumva gute mu nyura bwenge ayo cyangwa se mu nyura amatwi yawe cyo kubivuga muri we ugeta wumva cyangwa umuntu wende ukore style ya drill cyangwa umuntu ukore style y'iki izi ndirimbo mani ngende kwivuga muri perspective yange nk'umuraperi ukumva zifite indi energy abandi bantu batari kubona sinzi niba uje ufata time kumva this type of music one of it bari ku releasing there is too much anger in that music harimo umujinya mwinshi cyane ukumva harimo amagambo ari dangerous cyane nakwica nagutera icuma wa muskwera we ukumva none muri beat meze nkaho iri demonic byatari ukumva none bibaza umupoeti ufite imyaka 12 urukumva iyo bore erega ikintu abantu benshi batarabasha ku understanding ngewe wenda kugitsenye maze ku understanding naramara ku understanding neza ariko twamaze kuba selected rega natwe keji nayo amaze kuba selected muri ziricho shit muri demonic music sinzi niba utari gufata time ngo wumve imiziki iri gusohoka mu Rwanda sinzi abantu bafata time nyinshi bakumva beat kurusha kumva amagambo bari darapye yo bro hari ibintu byinshi biri kuba muri background abantu benshi batazi bashyiramo ibintu bya danje miziki iri negative byatari bro music iri negative byatari kandi bavuga ko ari yongo iryoshye kurusha yahozeho yeah satanic world baby yeah turi mu isi y'ama demonic world man kano no ama demonic ageza hano atagomba kwishira agomba kwigaragaza agaca muri bano bana bashya byatari kandi ari bonyine bagomba kubikora nyine batarabasha kwisobanukirwa batarabasha kumenya what's going on hari ibintu byinshi bigiye kuba mani kandi uzabibona
muzike iri powerful byatari. So urumva niba hari some certain of people bafite uburyo ba controlling the world turimo, ubwo bagomba gukoresha nyine upare ya muzike kugira ba controlling youth. Nuko nguko bimeze mana. Ndikumva turi kuganira ibintu biri spiritual cyane, twagombye kuba turi no kuganira, ariko ni ibintu nge maze kubona tu. So ni ukuvuga n'ibyo bintu bimeze gutyo, hakina abantu bameze nka ba Pifla, hakina abantu bameze nka ba Glory Majesty, hakina abantu bameze nka ba Racine, hakina babo barapa mwese muba muri muba muri mu barido muri kuvuga, ariko se abantu baniga bimeze gute, bimeze gute baba niga ba dropping amatepe mukaza abasha ku understanding ibintu bari kuvuga nka nyuma y'imyaka ibiri, nka nyuma y'imyaka itanu ukanga kubakina mukumva ntago mushaka kubumva. Utumye ahubwo ndita nibaza ngo kera mugiye mwakoraga umuziki, hari hari abakobwa benshi no gusanga baruta n'abahungu, ugasanga abakobwa bakora music harimo abaraperi beza kuko bakora, ugasanga harimo wenda nabo baririmba yo ma R&B nabo bakora neza, ariko uyu munsi ushaka gusanga ari mbaruko, ubona nabyo biterwa n'iki? Sese ubwo wowe ntabyo uzi mwana, ubwo n'ikibazo kwirigumbaza. Hari uburyo nge mbona abantu benshi bari muri industry mu Rwanda batari aba professional, ukumva mbebaraje ari talented as hell, wowe ikintu uri kumureba muri kureba pusiye gusa mana, uri kureba burizi we gusa, ntabwo uri kureba millions urimo, ntabwo uri kureba vision murimo, ntabwo uri kureba ahantu ashaka kugera. Rero iyo ari umukobwa wisobanukiwe nk'ukuntu twese twisobanukiwe ahita akatira mwana yapushinga, ubwo niba kwimye pusiye ugurumva ntago ampushinga nyine ahita zima nyine, niko bagiye bagenda, niko bagiye bagenda bataragiye babate amata barabyaye babaye abamere depression zarabishe mwana. Ahubwo mu minsi iri imbere uzaza ubona aba artiste bari kwiyahura, uyu witumva ngo Glory ngo yishize mu kagozi ngo yishe yiyahuye man nigga depression uzageraho, like for real abantu benshi bari depressed man, nuko ajibona abaniga benshi baza kuri mic yawe ukabona bari kuvuga ibintu nigga bari depressed as fuck man. Kabona nk'umuniga amaze 10 years man, amaze 10 years ari talented as fuck, amaze 10 years akora umuziki, abantu bose baramuzi, abanyamakuru bose baramuzi, bari dope wamuvugira nyuma y'amarido, ariko nta n'umuntu umwe ushaka kumufungura umuryango, kandi barabizi how dope he is, ariko nta n'umuntu ushaka n'umwe kumufungura umuryango. Kandi uwo muniga ari ku isi agomba kurya, agomba kubaho, niba afite umupeti agomba kureza ingo umupeti, uri kwibaza uburyo umupeti w'umunyarwanda ari kwiyumva. So you're strong enough dafite utara muni gutari strong enough, utari wa muni guri closer kuri ja namwe birangira bari kukumenagura abantu baniga, bari kukumenagura, bari kukwishinishizaho, bari kukumena mu kibuno, bari kugweza nyine cloud ushaka nyine ukumva utari umuntu uri strong mu mutwe, utari umuntu uzi ikintu urimo, uzi ibintu uri gukina nabyo, kubera music is powerful man. Music ntabwo ari all about the money, ntabwo ari all about the people. It's all about what you're saying. It's all about even living the behind, you know? Nibo artist ubu ngubu dukeneye mu Rwanda tu. Abantu babasha kurabura abantu mana, abantu babasha gufungura abantu amaso. Kubera abantu benshi bari blind as hell. Dukeneye abarapa rero bari woke, baba barapa bahumutse amaso, babasha kurabura abantu. You know? Nibo bantu bakakanya dukeneye muri industry yo mu Rwanda. Yeah, for real. Ujye ufata umwanya wenda ukumva zino ndirimbo za ba Melody na ba The Ben. Ni same old shit. Ni abantu baririmba igitsina kimwe bakakivuga mu buryo butandukanye. Mba numva ari ibintu biguma by'repeating. Diane, Karine, Teta, Mignone, warankunze, waranyanze, ngwino, genda. The fuck man. Ibyo bibone ibyo mwese muri gusupporting naho baniga bari ku dropping amugahita musara, you know. I'm just tired man. Maze kuba tired y'ibiboro byinshi bya tired. Hamwe nacyumva n'imiziki, hamwe nacyumva n'umuntu n'umwe, ubwo ngewe ubwo numva, ubwo Pia dropinze ndamwumva, ubwo Dogia dropinze ndamwumva, ubwo Racine dropinze ndamwumva, hari abantu nyine mba nkeneye kumva tu, hari n'abandi bantu mba ndi kuvuga zi umuntu urambwira iki mwana, uri kuririmba Tete, ukaririmba Diane, ukaririmba Mignone, maze imyaka vena ari byo bintu uhereza abanyarwanda all the time, ahubwo abantu baranihangana, hari ubwo abantu bajya banarambirwa. You know, biri work as hell bro. Biri work as hell byatari. Yeah.
aba producer ngubu barimo nkaba element cyangwa se abo bakoze nabande bumva gute na wenda nabakina beat reka na bumva nemo nabantu bakora bya hip hop bumva gute ngiye mbona element dufate kina beat dufate wenda nabakoze wenda abantu tuvuye abantu wenda bageze gu cyangwa bakize arono ngiye nagonje nkunda kuba muri world iri afrobeat world yabonega bakora mu afro cyane ariko ngiye mbona there is nothing new man niwa mujye mbona niwa mvuge ubone imiziki myinshi tujye dukora no mu Rwanda itagirenga uyu mupaka wa hano ugasanga umuniga afite clout hano ya danje ariko yapfa kurenga umupaka na numuntu numwumuzi uzi impamvu maniga uri gukora ibintu muri Nigeria bari gukora bro urukumva uri gukora ibintu muri Tanzania bari gukora uri gukora ibintu he bari gukora abo bantu nabo bagukeneye bro there is nothing new na kintu uri kuzana kuri plate kirenze gusa ndabizi ko rimara of time amba mbona muziki umuntu muri muziki agenda ari gukura tu bazagenda bisobanukirwa ukuntu Ella amaze iminsi ari kubakubita bino biboro kubakubita bino biboro ariko akajyana na gato avuga ko se wakora boro yitwa gako urukumba wakora boro yitwa gako ni gute kuntu nazana boro boro mani tandukanye n'izindi boro zabayeho urukumva mba mbona ari gukura nicyo gikorwa kizuga bagiye gukora ya nicyo gikorwa kiza giye gukora kubera all this time yakoraga imiziki myiza ariko imiziki myiza yakoraga nago ari originalite yiwe niya boro wumva wa Channel TV wareba boro zo muri Nigeria ugasanga same shit ukabona video same shit ukabona ibintu byose same shit numva yeah man kandi byose n'icyo ni kimwe yeah ukabona noneho ku ruhare none rw'aba managers duhere wenda kubatangiye wenda barimo bari ba Alex muyoboke nibo bantu ngo bagiye batanya ngo bazamura abahanzi ndetse bakanamwitira yuko ngo ashobora kukuzamura ngo ejo cyangwa ejo akakumpanura nibyo bagiye bamwitirira ubona buriya muyoboke yakomeza kwitwa ngo ko ari ngo manager w'abahanzi nkuko bagiye babimwitirira I don't know man njewe niga nta nubwo muzi ikintu nzi kuri niga ni kuba adakunda n'abaraperi nta nubwo twadukunda tu urumva eh ariko nibyo niga ntago dukunda urumva kubera twenyine ntago turi muri twe ntago turi muri atrabiwe ntago mucuruza twe ntago turi muri atrabiwe twe ntago turi baba niga bwira cano cari yagenda icara haguruka agenda ambaruko urumva kuri ibi urukumva bakambara nka mayibobo kumva man so mbonumva nta n'ikintu kinshi nshaka kuvuga kuri bano ba manager tu kubera I don't see no change man ntago ndi kubona change mu Rwanda dufite nka ba artiste nka batatu babiri batajya bahinduka bibihe byose nta wundi muntu uza uri new araza akamara ukwezi kumwe akamara amezi abiri agasubira down you know aba niga bakaguselinga bano baniga muri industry barya bano ba artiste nka mashikareta kwakundi w'ikenya shikareta ukayirya nyamara gushira misukari kajugunya ugafata inde ukayirya nyamara gushira misukari ukayijugunya most of the rappers nago twe tugira izo mentality zo kumva ko dushaka kuba amashikarete abantu barya bakajugunya that's why they hate us mwirinze ko muri mpamvu badashaka kuduplayinga niyo mpamvu badashaka gufungura imiryango nyine kubera twe turi different numva niyo true definition yo kuba umuraperi kuba wakwibelieving ugana kuba wakwizera ku giti cya ugagara uri na wenyine urikumva maniga yeah ese wumva uyu muziki cyangwa se urebye aho wavuye ukara naho ugeze ubu ubona hari ikizere cyo ko ushobora kuzatumbagira ukarenga cyangwa se ukarenga na East Africa ukarenga n'ahandi hose ku migabane itandukanye yenda kuri ise nkuko twakuze wenda dufana abarundi nyuma tukaza gufana umugande nyuma tukaza gufana umutanzania ariko uyu munsi ushobora gusanga abarundi wenda nabo ngisigaye mbona bari mu kujya batwigaranzura mbona batwigaranzura gake gake ibintu byose birashoboka ariko turacyafite a long way to go twe ni twe bitambo tu abantu nkatwe n'abandi bantu bari hano outside bari real ni twe bitambo ni twe ma sacrifice twe tumeze nk'abandi kwe tumeze nk'ibiraro abandi bantu bazambukiraho tu harabyubatse abandi bazabyambukiraho nka nyuma 5 years 6 years
kandi nacyo bitwaye ariko na hope hari akakanya we still have a long way to go mugiye nyine mugihe wumva indirimbo yo mu Rwanda ntuhi tuvuga iyi ndirimbo niyo mu Rwanda urabona nk'ubu ngubu nko muri Tanzania urabona ugikina beat yo muri Tanzania uhituvuga iyi ndirimbo yo muri Tanzania ugikina boro mu Buganda uhituvuga iyi ni boro mu Buganda ugikina boro muri Nigeria uhituvuga iyi boro niyo muri Nigeria na hip hop niko zimera n'izi hip hop zo muri Afrika niko zimera buri abagande bagira hip hop yabo banigaho muri Kenya bagira hip hop yabo banigaho muri Tanzania bagira beat zabo zimeze ukundi kuno urukumva amanega mugiye rero mu Rwanda umva indirimbo cyiyumva utarumva ni jambo gatuvuga iyi boro niyo mu Rwanda mugiye ibyo bintu bitarabaho we still have a long way to go man ako nibyo we still have a long way to go ndo wenda yacu none se mwana ari pop smoke akabari Lil Wayne akabari Lil Wizzy akabari Lil Gucci wa Lil Dark Lil Inde wori kuzana mu Rwanda uri Lil Dark none se uzambuka gute se kandi hari undi munigori real uri original wori gushaka kuba uzaguma ufite clout hano muri bano banyarwanda nyine batarisanura tu urukumva ariko ntago nyine umuntu uri hari azakumva tu you know kubera like afite hari undi muntu uri gushaka kumera nkawe tugomba kwisobanukirwa man nange ntago ndi kubivuga nkawe ariko nkawe nange mbikora ariko maze kwisobanukirwa ko kugira selling out ugomba kugira originality yawe tu you know like for real gushira hamwe kwese tukaba bamwe tugafatana amaboko twese tukamuvingana niko umuziki utera imbere man ariko abantu bose hano bari selfish uyu muntu wese ari kuza imbere ya kamera ari kuvuga njyewe ndi iki undakaza njyewe ndi iki njyewe nakoze iki njyewe nakoze kiriya buri muntu wese ashaka kubikora ku giti kiwe kandi kugira ibintu bibe tugomba gufatana ukuboko man twese tugomba gufatana amaboko tugapushinga ibor kandi ni ibintu ntabona akakanya rwose byo gufatana amaboko akakanya mu Rwanda abantu bose barashaka kuba famous bro abantu bose bari kurwandira kumenyekana bro nago abantu bashaka ama legacy abantu bashaka kumenyekana baniga bari kuzana imbere ya kamera bagatukana bagakora ibije abantu bose bashaka clout bya atari you know reba nk'abantu bose bafite fame hano mu Rwanda yego reba ba kamaro nabaye akabara yifite reba ba yakara reba ba dori mbogo reba ba nzovu reba bino biniga by'ibigufiya nzovu ni generation ya nyina ya abantu benshi reba ukavuga ya Allah akanyombyara gafi njye na rumio wallahi njye mandi kuvuga se okay in your industry yanyi zaza ryari I don't know man a matter of time ko sinya mbona mugize urutse bena nguraso njye rero njye mbona u dropping nkabona nkasa nka mu dropinze n'uyu umunsi ufite indirimbo nshyashya Njye mfite abantu banje nkorera muziki yanjye. Urukumva njye mfite ugasanga ufite na channel nkabona ntina boosting. Yeah. Ariko nkabona uri certifié tu. Yeah. Kubikorwa byawe. Kunyurwa ni byawe tu. Ehe. Yeah. Mugiye utarabasha. Mugiye abandi babo nimo kurwana no kugira ngo babone ko miliyoni yuzuye, wowe uri no kubona ibihumbi byawe 10 nkabona nta kibazo ufite. Bara na abapipo banje man. Bariya biriya ibihumbi 10 byanje bariya n'abantu banje. Bara nibo bantu banje ba making sure ko nagaragara nabi. Bara nibo bantu banje ba making sure ko ndi broke ko bana mu. Bara nibo bantu banje manega. Ikintu abantu benshi batarabasha ku understanding hano mu Rwanda kugira funny base yawe kuba ufite abantu bawe. Yo ni kuvuga niba mfite abantu banje kibiri abantu banje gitatu bakunda Glory Majesty. Na abantu ndi gukorera music yanjye. Yo nago ndi gukorera music ni shortcut muri industry wa mama shortcut. You wanna get fucked in the ass ni shortcut. Numva ushaka guswitchinga ugire ubu utari we kugira selling ni shortcut numva njye mpindure bars zanjye mpindure uburyo ntanga mu message zanjye ni shortcut urukumva njye mfite rero abantu banjye kibiri abantu banjye gitatu banjye baraho ngaho banyemera nkorera music yanjye ndabura nabo ngabo kandi bazagenda bakura bazagenda bansiga abandi bantu gake gake nkanyurwa n'utuboro mfite tu you know yego yeah ase gurura iyo wumvije cyangwa se ukajya kumva umuhanzi agiye muri interview arimo kwita akavuga uburyo video yayitanzeho miliyoni zirenze 10 cyangwa se 15 cyangwa 20 no kurengaho hari abakunda kubivuga none we watekereza ko wenda niyo uri gukorerwa byabaye ngombwa kuterateranya twatundi twose uduterateranye wirye wimare yeah
igufate wenda wenda tuvuye ngo ndigutwa wenda ₹500,000 urugero. Nabyo nibigutera ikibazo cyangwa se bigagutera kumva ko na music kuyikora cyangwa se no kutayikora ukavuga ati nubundi. Ngiye ndumura pere man, ngiye ndumura pere. Gendere ibindirimbo zose Park yakoze za danje ureho ama videos kuri arameza. Twe dushutingira muri hood man, twe dushutingira kuri black. Urukumva? Ngiye na cloud nkeneye, urukumva? Aho kugira mfate ibyo izo miliyoni ebyiri izo miliyoni eshatu nzi spending muri video, aho ubona zi spending muri audio, urukumva? Nazi spending muri audio. Kabisa. Nwezi abo baniga bari kuriza video ziyenze ubundi nkawe w'umunyamakuru wenda umaze igihe kirekire muri game ubundi video yungukira he? Video cyo numva ko ngo nuko ngo yigiye ngo kuri zino televiziyo zikomeye. Ngo ngo bareba nyine shusho nyine ngo kuri konta nyine ne kuri standard. Ukungukira he? Ukabona ibiceri gute niba spendinze M yanjye ubwo ndayibona gute kubera ibintu byose biri hano muri industry. Reka nkwereke ikintu ndi kukubwira uburyo showbiz yo mu Rwanda ari fucked up. It's like nta kintu na kimwe cyo muri showbiz kimara 2 fucking months man. Ukumva kuba wafata video yawe uka spending aho miliyoni ebyiri miliyoni eshatu abantu bakaba batereba n'ukwezi. That shit is fucked up. Ukumva maniga. Ariko njye nkikora video yanjye hano mu kiryogo, nkikora video yanjye kuri black yanjye, ikora ari video y'ibihe byose tu. Kandi bari kuzana Barabas, wowe none n'ipikipiki wayo. Njyewe ni ipikipiki kubera njyewe ndi real man, njyewe ndi real. Njyewe ndi kwereka boro zanyazo ziri muri karitsiye, boro ndi kuvuga mu ndirimbo zanjye zijyanye na boro ziri kuba. Urukumva? Njyewe ndi kubwira ko ndi muri hood, ngomba gushutingira muri hood. Njyewe ndi kubwira ko ndi broke, njyewe ngomba kwereka aho broke am. Kandi bari kwambuka bakajya gushutingira hanze. Bikaba muri iki bari kujya muri Swiss se Bwongereza. It's all nothing. Uzarebe ubundi abantu batari talented, abantu badafite impano, abantu batazi n'ibintu barimo, nibo abantu bafite imifungo bari guspendinga muri bino biboro. Uravuze ngo Bruce Melody nyine ni nta kintu arimo. I don't know. Danny Gary dope. Afite boros, afite powers, weza baniga bari kumusupportinga. Ntabwo nshaka kumuvugaho n'ibintu byinshi kuba niga ntago dukora ibintu bimwe, niga ntago dukora amajani amwe, so ntago ngewe ngifite time yo kwirirwa ndi kuvuga abantu, urumva? Ye ndi kwikora boro zanjye gake gake man, you know, kandi ndi kubelivinga ko time will tell. Uzi kugira Bob Marley man abe umuntu wa danje, uzi indirimbo yakoze ukuntu zingana. Uzi kugira Pake kugira abe ari umuntu wa danje, uzi indirimbo yakoze ukuntu zingana. Uzi kugira Notorious B.I.G abe umu legend, uzi indirimbo yakoze ukuntu zingana. Ndiyo ntago ndi kureba iyo mark yawe iri hariya imbere gutya iri hano imbere yanjye. Ndi kureba 10 years, ndi kureba 20 years, ndi kureba 30 years. Ndi kuvuga se ndi gukora iyihe muzike? Ese muzike yanjye cyangwa legacy yanjye nzasiga uyu mupeti wanjye izamumarira iki? You know? Ese ubundi muzike ndi gukora 5 years, 10 years, peti wanjye namara gukura azaba ari kwiyumva gute? Ese zicara yumve? You know? Ko turi gukora muzike z'abantu bakuru, tumaze kuba abantu bakuru umwana, you know? Tumaze kuba abantu bari spiritual. Hari ubundi buryo umuntu aba ari kureba isi, ubundi uburyo abandi bantu batari kwireba tu, you know? Just you want the money, go and get it. Urumva? You want the cars, go and get it. You know? Wowe nawe ukeneye. Ni materialistic shit. Twe turi kurwana mani ibintu bidasaza, turi kurwana ibintu bitarangira. Urumva? Legacy, peace, love, harmony. Bya bintu bihoraho igihe cyose. You know? Ubwumva urumva ni chase ibintu bibiri bitandukanye. All is so damn bad. Urashaka abantu bakuvuga, urashaka abantu bakufukamira. Urashaka gutwika. You know? Twe turashaka kwibukwa mwana. Turashaka kumera nka Nelson Mandela, nka Che Guevara. Twe turi aba revolutionary artist. Urumva? Mwemwe mumeze nk'ama puppets. Urumva ni abantu babiri batandukanye. Niyo mpamvu ubona mba ndi low key. Witurije. Aba baniga bose, ubona bari kwaka, baniga bose bari gushining. Sikuno wadutinya. Uwo waguswe mu kibuno, ngewe ndi pure, uri kumbona ngewe ndi kuri CDJ, maniga. Urumva bro. Witugira n'ubwoba.
ufite ubwoba bwo kureba muri miroire manega ufite ubwoba bwo kureba muri miroire ngo umenye uwuriwe urukumba ufite ubwoba bwo kureba muri miroire wowe ufite ubwoba bwo kureba muri miroire kubera you know who you are man urukumba you know that shit is fucked up like for real bushari cyangwa se bitwe wumva gute Body real before bungu amaze kuba ama puppet music puppets sinzi niwe mvuze puppets kubyumva je jambo no bidaso anutse cyane n'ubwo byari ngo ngambivugiye ariko abantu bose barabibona nyine like wowe uri umuraperi wa danje fan base arakwemera bya danje urugwenga ingana round no mu president wawe wa pede mu Rwanda so the fuck are you man nkibazo I can't even hang with you man nigana nubwo naragusuhuza nubwo naragusuza gutya mu ntoki ni gutya urukumva mana yego buri guce singa cloud barashaka kumenyekana so bad ntacyo nakingo batatanga kugira bamenyekane ibibuno abantu urumva two different shit man kandi urumva bose ngo barubatse ngo bafite imiryango ngo bari dekaraye uzabisobanukirwa tu muzabisobanukirwa sinzi niba utarasobanukirwa ibintu bita ama covering man covering ibintu byo gukoveringa tu you know uri umuntu runaka ariko ntabwo ushaka society imenye uri we uri kwikoveringa gutyo I'm not saying like ntabwo ndi kuvuga like this nigga n'amageni iki n'iki I'm not saying that kubera ngewe ntabwo mba ndi kumwe nabo mu gihe baba bari muri izo staff zabo ariko ngewe ndebe ibyo amaso yanjye abona tu we niba uri umuraperi niba uri real ukaba uri muri label y'amapede nanjye ngufata nk'umugeye ya sniga man ukumva uri kuza wambaye ika uri umuraperi uri kuza wambaye ijipo mwana ndabona bambaye amajipo uri kuza wambaye akaboro mwana ikageze hano uri kuza wambaye ibirere n'abyabagore what the fuck man you can't be my nigga ubonye ngo aribyo bitwika ngo mwe ngo mwebwe nyine ngo muraba ngo mwarashaje aha kibazo twarashaje nari ngo kandi ngo yusaze nyine ngo nubwenye wewe ugomba gusaza nyine ngo bwasubiye nyuma nari bi rwose niba kudasaza ari guswebwa mu kibuno niba kudasaza ari kugurisha soul yawe nzagume ndi umusaza tu nzagume nisaziye rwose nzana imvi ariko muzaza mugenda mubyine shoki mubyine ivete mubyine ibiki mubyine minyone mubyine ndamutamo nimugaruka mukanye mu buvumo bwanyu muri gutekereza muri gusira sense kugiye cyanyu muzumva glory majesty muzumva nabandi ba OGs bari hano bari around bagomba kubarabura twe tumeze nka za bibiliya tumeze nka aba baniga nka makoro tumeze nka aba baniga bakora ibyaha nyuma bagaruka bakwisubiraho bagasoma ibitabo tu you know like real shit yeah itangaza mukuru ry'urushinja iki ko bavuga yuko mushaka kuba munirara wende ibihangano byanyu nibisokera igihe cyane ko ngo nubwo bavuga ko yuko mushaje ngo mutaje mumenya gusika jaringa timeline yo gukora output ibyanyu yuvuze itangazamakuru uranyisha byatari ubu ngubu umuntu wese yaba umunyamakuru aba blogger this nigga niba afite kamera niba afite mic yaba umunyamakuru mafakana n'icyo na kimwe azi kuri muzike mafakana nubwo izina jani yawe numva we arabyutse mu gitondo aba arabyutse mu gitondo afite something to say rukumva man aba pro benshi dufite hano muri itangazamakuru ryo mu Rwanda mana baniga koko baba journalist baba pro numva ubu ngubu buri muntu wese abyuka afite mic afite kamera kabisa agahita bikurikirana byatari ndimba ati ni umunyamakuru n'umugore babyaranye naye ni umunyamakuru wate abantu bose ni abanyamakuru umuntu ari kuza muri muzika kikaraga akajya muri filime kikaraga akajya mu bice kikaraga bikanga aba bafite nka kayama gahita agura kamera agahita agura boro agahita afatirana umuraperi wishwe n'isara agahita afatirana umupetro yari umaze imyaka veni yarakubiswe baramubaniye n'indi platform afite mwana yo kuba yavugamo atodziwe agomba nyine kuza ukamufera ukamubaza stupid shit zawe zose at least nawe akagira iyo clout at least nawe nyine akagaragara abantu bakamubona nyine bakamumenya you know n'indi choice uzima mu ndiko kubwira bino biboros yego ibiganiro nk'ibi ngi biturikora ntago birebwa mari ntago byumva so nakubwira
Bona dore imboga umwicaze hano. Aratarebwa n'abantu 1200 ariko sire ikigano ndikorana nawe. This shit is nothing. Ariko bazaza. Ikigano ndikorana nawe abantu bazagereza gaciro maze nko gupfa. Niko bazavuga wow. Manigara turabuye. Sijuwe foto bishire muri archive zawe tu. Sometimes I use looking about kavuga wow. Daniga majesty aranda buye kweri. You know, we be keeping a man, you never know, you never know. Just you keeping a two. You don't know about you keeping, and I'm going to cook get and go. Gonna fat was square or the market shit. I could have a nigga about OGs, 1 hour OGs. You are my garamani, you began to be shame where she will be shame where she is out. I use all looking about Gasanga during Bogo Akore, Ugasanga Mumma interviews or cause Ugasang interviews to call a can Ugasanga, you might 10 years. You borrow new good as a clouty a dance. Mu buryo utigeze wa understanding, you know? That's the way it is. Zana yakasha umukubite hano umukubite Esperanza mwandure ibinata gukorera. That's what you want? Eh, tayigarago. Tugana ku musozo ikiganiro cyacu cyaje kugira ngo ugenere message abantu bahanze bitwa ngo nabarije ni cyangwa se bamwe mwagiye mukorana ariko bagiye bazitirwa nuko promotion y'ibihangano byabo yagiye ba ibaloki nyine ni batera imbere cyangwa se ni bagiye ku rwego bari huyu munsi. Cha kugira ngo bagire message ndese unagire message runo rubyiruko ruri hubu rwiko ko ruri gukora umuziki ugezweho kandi abandi bavuga yikura umuziki utazaramba bitewe nuko babona ukuntu meze cyangwa se ibisho zirimo yego ikintu cy'ambere nabwira abahanzi bakoze muziki cyere ubu ngubu wenda bakabara cyise kime bitewe na circumstances bajye bahora nawe nazo ikintu cy'ambere Jawibaza impamvu watangiye wabitangiye tu Jawibaza impamvu wakoze muziki kubera iteka ryose umuntu agitangiye gukora muziki mana abafite intumbero nziza byatare abafite ibintu byashaka gukora umuntu wese ugitangira muziki mu petosi ugitangira gufata amakuru ugitangira gufata ikaramu buri muraperi wese bari kuvuga ubutumwa ndashaka kurabura abantu rero Jawibaza impamvu uri gukora muziki ndikukora muziki urukumva why am I doing this kandi ikintu cyo nababwira you motherfuckers muraba legend n'abandi bantu bazigera babaho nkamwe just keep dropping your music just keep doing your thing mwebwe already mwagiye mu bitabo by'abazibukwa muri industry yo mu Rwanda tube numara ha abantu bose bazabagakora ibintu byose bagakora nta muntu uzigera zangwa rapenko kurushiko DJ arapye nta muntu uzigera zangwa rape kuresha amaboni ko yarapye ahubwo akakanya nibwo society bakeneye cyane kugira mugume mu pushing a message mwakoraga kuva kera so mbere yuko giving up ikintu mbere yuko ureka ikintu jye bazima mvu wagitangiye gisubiza amaso inyuma uvuge se ubundi kuba iki bintu bintu nabikoraga agese ko ari byo bintu bibyagwa kimeho kongera ukabikora n'ikindi cyo nabwira abantu bakora urubyiruko ruri gukora muzika akakanya Miziki ya kera ni ubu ngubu ni ibintu biri different byatari isi ya kera ni ubu ngubu ni isi itandukanye cyane mukumva kandi iby'isi birashira kandi abantu baribukwa so sometimes je bibaza inkuru size imusozi ni iyi you know inkuru size imusozi ni iyihe ese ibintu uri kuvuga akakanya nyuma y'imyaka 10 nyuma y'imyaka 5 abantu bazaba bari kukumva bazaba bari kubitekereza w'iki ese kubera icyo uri gukora muziki ese ubundi ibyo bintu wumva ari ibintu byawe cyangwa uri kubikora kubera uri kubona runaka ari kubikora cyangwa uri kubikora kubera isi yose uri kubikora urumva yego just your thing time will tell igihe kizavuga banyiri bino bintu uzahora ubibabonamo abantu batari banyirabyo hani imyaka 2 babifitemo yeah for real njye cyo navuga tu yeah man ubwo nyine ubwo habwirwa benshi akumva bene byo yeah uraho nyine urabarabuye ndabarabuye mwana ndabarabuye ariko ushobora no kwibutsa n'abantu platform zawe cyangwa se ni glory majesty man ni glory majesty ano se ni glory majesty abantu bari muri fan base yange barabizi Glory Majesty mfite new music ngiye ku dropping soon EP itwa Shame to Fame very soon muri ku kwezi turimo I'm gonna drop some real shit let's keep in touch man peace
Bro, reka ngushimire kandi wakoze cyane. Thanks man, appreciate.